Mbahaye ikaze kuri Ayira Media Production. Aka ni agasobanuye story, muri kumwe na Ayira Pro. Dutangiriye kwa muganga muri maternité, aho abadamu babiri baje kubyara baherekejwe n'abagabo babo. Abadamu babiri, umudamu umwe afite abana batatu, uru ni urubyaro rwa kane arababyaye, mu gihe undi mudamu nta mwana n'umwe afite, yagiye asama inda nyinshi zikavamo. Uyu munsi aje kwa muganga n'ubundi inda ibura amezi 2 ngo umwana avuke. Afite ubwoba bwinshi kuko ari gutekereza ko nayo ishobora kuvamo. Abagabo babo nabo basigaye hanze, ariko nubwo basigaye hanze, umwe muri bo ntatekanye, ari guhamagara bagenzi be ababwira uko situation imeze. Afite ubwoba bwinshi bw'uko uyu mwana nawe bidashobora kugenda neza. Amasaha yicumye baza kubyara, umuganga asohokana umwana. Wa mugabo wazanye umudamu ufite ikibazo akagira ngo ni umwana we, ariko umwaka muganga atari uwe, ahubwo ari wa mugabo wundi umugore waba yabyaye umwana w'umukobwa. Hashira akanya gato akabazanya undi mwana, wa mugabo akishima abonye bazanye umwana wundi, agahita avuga amenya yuko ari umwana we, aba yabyaye umwana w'umukobwa nawe. Ariko baza kwa muganga, umugore aba yavugaga yuko ari umwana w'umuhungu, ariko nyuma umugabo abona haje umwana w'umukobwa, ibyo ntabwo abitindaho, yumva yuko ari we wavutse. Barataha. Nyuma y'imyaka 8 abana baba bamaze gukura, wa muryango waje kubyara mu gihe kitari kigeze, umwana aba yarakuze nawe, aba ari abakire. Umwana aba afite umwarimu uri kumwigisha gucuranga piyano, ari kumwigisha. Iwabo haba hahora intonganya, ababyeyi be baba bahora bashwana, umwana bikamubangamira. Uyu mwana yitwa Irene. Dukomereje muri wa muryango wundi, nawo babyariye rimwe umwana w'umukobwa, nawo umwana waho yitwa Zerize, akaba ari umuryango ukennye, ariko uyu mwana akaba akunda gukora, akunda gufasha imirimo mama we. Uyu mwana avukana n'abandi bahungu batatu, bityo akaba ari umuryango w'abana bane na nyina. Ahangaha nyuma y'imyaka 8 papa wabo ntabwo akiriho, yitabye Imana. Mu rugo rw'abakire, Iremu irungu riramwica, akabura abo gukinana nabo, kuko aba ari we mwana wenyine uba uri muri urwo rugo hamwe n'ababyeyi be n'umukozi. Aba ashaka gukina n'ababyeyi, ariko ababyeyi bakamuburira umwanya, baba bari ku matelefone bahugiye mu tuzi, umwana irungu rikamwica. Umukobwa wo mu bakene ari we witwa Zerisi, nawe basaza be baba banga ko bakina. Basaza be baba bakina ballon, bakina nk'abahungu, ariko umukobwa bakamuheza. Umukobwa akifuza yuko yaba yari afite murumuna we kugira ngo bajye bakina. Mama we arabibona, akamubwira yuko umunsi ukurikiyeho azamureka akajya gukina n'abakobwa b'abaturanyi kugira ngo nawe areke kwigunga. Umwana wo mu bakire ari we Iremu, iwabo bakomeza gutongana cyane, umwana bigakomeza kumubangamira, bikarangira asohotse mu gipangu, agatoroka iwabo, akigendera atazi iyo agiye. Zerisi, umwana wo mu bakene, bukeye bwaho nawe nk'uko mama we aba yabimwemereye, ajya gukina n'abakobwa b'abaturanyi. Mu gihe bari gukina bakumva inzara irabishe, bakajya kureba utuntu bakwigurira two kwirira. Bakiri aho ngaho bari kugura, ni nako Iremu. Umukobwa wo mu bakire nawe aba ari hafi aho, inzara yamwishe ariko nta mafaranga afite. Ni ubwa mbere aba yumvishe inzara ukuntu iryana. Akiri aho, Zerize arasohoka agahita agongana na Iremu. Bagongana bose bakavugira rimwe basabana imbabazi. Buri wese yareba icyo afite mugenzi we mu ntoki, icyo afite akacyifuza. Iremu aba afite igipupe mu ntoki ze, mu gihe Zerize aba afite ice cream. Bitewe n'uko Iremu aba ashonje, aba yifuza iyo ice cream, mu gihe Zerize we abona icyo gipupe, kuko nta bikinisho byinshi aba afite mu rugo, nawe akacyifuza. Bakibitekerezaho bihita bibazira mu mutwe rimwe, bagahita bagurana, buri wese agafata icyo yifuje. Bahita baba inshuti gutyo, bakagenda baganira. Amutembereza muri izo karitsiye z'abakene. Iremu akareba ukuntu abandi baba bakina, abandi bana bisanzuye bitandukanye n'iwabo, akahakunda cyane. Zerisi nawe aba akunda ubuzima bwa gikire, akumva uwo mwana aho aba, ukuntu abayeho, akumva arabyifuje nawe. Aba bana birangira bagiye umugambi y'uko bagurana, biturutse y'uko aba bana baba basa, ndetse na basaza ba Zerisi baza ku muhanda. Zerisi yababona akajya kwihisha, Iremu agasigara ku muhanda. Babona Iremu bakamwitiranya nk'aho ari mushiki wabo, ariko bagatungurwa no gusanga yambaye imyenda y'abakire, bakamubaza aho yayikuye, bakamubwira ati ayisubizeyo. Barigendera. Zerisi akaza akabona yuko n'ubundi bari kubitiranya, bityo bakigira inama y'uko bagurana, buri wese akajya mu rugo rw'iwabo w'undi. Bahinduranya imyenda, barangiza buri wese akajya mu rugo rw'abandi. Zerisi agera mu rugo rw'abakire akishima cyane, atangira kwisanzura no kuvuga amagambo menshi, kuko niko aba abayeho iwabo. Ariko ababyeyi be bakabona ibintu byahindutse, kuko umukobwa wabo aba asanzwe yitonda, ari umwana utavuga menshi. Bakabona byahindutse, uwo aba ari kwisanzura cyane, avuga ibintu bihabanye n'ibyo basanzwe bumva, aririmba indirimbo batamwigishije. Ababyeyi bikabatungura, ariko umudamu akavuga yuko ashobora kuba ari shock yagize, kubera yuko yari yaturutse mu rugo, kandi icyari cyatumye agenda ari uko ababyeyi barimo bashwana. Bityo batekereza ko ashobora kuba ari shock, wenda ko biraza kurangira. Zerisi wigize Iremu atumiza ibiryo bidasanzwe, ibyo yari asanzwe arya, ndetse banabizana akarya cyane mu buryo ubona ko atari ko yari asanzwe aryamo, arisha ikiyiko, atamira byinshi bitandukanye n'umuco ababyeyi bamwigishije, bamutoje wo kurisha amafoke cyangwa se ibiyiko, ariko mu buryo bwa gisirimu. Bakabona byahindutse. Iremu nawe wigize Zerizi agera mu rugo kwa Zerizi, akinjirana inkweto mu nzu. Nyina wa Zerizi arabibona, akamubwira ati: "Ibyo si byo, inkweto agomba kuzisiga hanze. Nk'ubu haba hamvunye mpakoropa, none reba uhise uhanduza. Ngaho zikuremo wongere uhakorere isuku aho wari wanduje." Agatangira gukora amasuku gutyo, kandi ari umwana utaramenyereye gukora, kubera yuko baba bafite abakozi mu rugo. Zerisi muri uko kurisha ikiyiko mu rugo rw'abakire mu buryo budasobanutse, budafite discipline bamutoje, ababyeyi baramubuza, bakamubwira ko ibyo ari gukora atari byo, agomba kwitwara nk'uko yari asanzwe yitwara. Zerisi biramubangamira. Irem nawe aho yagiye atangira gukina nk'uko yabyifuzaga. Gusa nubwo aba ari gukina yishimye, haba hari itandukaniro ry'aho yagiye n'iwabo, kuko hano baba bamukoresha cyane bikamubangamira, kuko ibintu byo gukora aba adasanzwe abimenyereye. Aba bana bombi nubwo baba baramaze kugurana, ariko batangira kubona yuko ahantu bari atariho bari bakwiye kuba bari, kuko buri wese ahari hatangira kumutonda, agatangira kwifuza iwabo no gukumbura ababyeyi be. Irem na Zerisi baba barapanze yuko nubwo bahinduranyije, ariko nyuma y'icyumweru bazongera bagahura. Buri wese abona aho ari bitari kuvamo, akifuza gusubira iwabo. Irem bamuha akazi ko gutera ipasi. Mama wa Zerisi ahangaha aba yumva umugongo uri kumurya ari gutera ipasi, yarangiza agahita abwira Irem wigize Zerisi yuko yaba amuterera ipasi, we akaba agiye kuruhuka. Irem arayitera, ariko kuko aba atabizi n'ubwa mbere abikoze, agatwika umwenda. Mama Zerisi yaza akamubwira nabi, amubaza impamvu atwitse uwo mwenda, cyane ko nta bushobozi afite bwo kuba yanawugura uwo mwenda. Abakunze gukora akazi ko gukora abakire amasuku, kubatera amapasi n'ibindi, ibyo nibyo bimubeshejeho mama Zerisi. Irem abona bitavamo, agahita atoroka akigendera ngo yisubire iwabo. Zerisi nawe uba uri mu rugo rw'abakire, nawe nyuma y'uko abonye irungu riri kumwica, akabona bitari kuvamo, nawe ahita atoroka, nawe akagenda yisubiriye iwabo. Mu gihe Irem ari gusohoka agenda, ahura na ba bashuti ba Zerisi bajyaga bakina, bakamubwira ati bakine, akavuga ko atari Zerisi ahubwo we yitwa Irem. Abo bashuti be bakumirwa cyane, ibintu aba ababwiye bikabacanga. Ahita ahura na musaza wa Zerisi, akamubwira ati: "Urajya hehe, Zerisi?" Akamubwira ati: "Njye ntabwo nitwa Zerisi, nta nubwo ndi musaza wawe, njye nitwa Irem." Akigendera. Umusaza wa Zerisi yagera mu rugo, nyina akamubaza aho Zerisi ari, akamubwira yuko bahuye agenda, akamubwira ko atari Zerisi ahubwo we yitwa Irem. Ubwo mama Zerisi ahita akurikira, akabaza abo bana b'inshuti ze aho anyuze, akahamwereka. Mama Zerisi akurikira uwo mukobwa, ari nako na mama Irem yakurikiye umukobwa nawe watorotse iwabo ubugira kabiri. Aho abo bana baba bahurira, baba barapanze ko bazahurira, baba bahazi. Barahagera, ariko ababyeyi babo babakurikiye. Abana barahura, ababyeyi nabo bakabibona bari hafi aho ngaho, bakabona abana ni abana babiri basa. Abana batangira kubwirana ukuntu umwe umwe iwabo nta kigenda, yabonye bitavamo, bityo agiye kwisubirira iwabo, n'undi nawe akamubwira gutyo, bakarangira bahoberanye, bakifuza yuko bakabaye ari abavandimwe. Ababyeyi b'abo bana, ubwo ndavuga mama Zerisi na mama Iremu, bararebana bagatekereza ukuntu byagenze igihe babyaraga mbere y'imyaka 8 ishize. Mama Iremu, wa mumama wari waje, ariko umwana inda yaburaga amezi 2 kugira ngo ivuke, ndetse yanavuga ko atwite umuhungu icyo gihe. Ntabwo byaje kumuhira, inda ye umwana yaje gupfa. Apfuye, mama Zerisi we yari amaze kubyara, yabyaye impanga, yabyaye abana babiri b'abakobwa. Bakiri mu cyumba, abagabo bari hanze batazi uko ibyabaye, mama Zerisi aganira na mama Iremu. Arangije amubanza kumubaza nimba ari umukire, amubwira ko ari umukire, ndetse n'umwana bari baramuteguriye icyumba n'ibintu byinshi byose azakenera mu bwana bwe byari biteguye. Mama Zerize abitekerezaho, abona kurera abana babiri asanzwe ari n'umukene biyongera ku bandi bana afite b'abahungu, abona atazabishobora. Afata icyemezo cyo gufata umwana umwe aramumuha, amubwira, amusaba kuzamwitaho akamufata nk'umukobwa we. Mama Iremu nawe arabyemera. Nuko abo bana basa b'impanga batandukanyijwe, umwe ajya mu rugo rw'abakire, undi aguma ku mubyeyi we mu rugo rw'abakene. Umugabo biramucanga, akibaza ibiri kujya mbere ibyo ari byo, bakamusobanurira uko byagenze, kuko umugore aba yaramusabye yuko bareba umwana ba adopta, umwana barera, umugabo akabyanga, akavuga ko atabasha kumukunda. Umugore akabwira umugabo rero yuko Imana yabihereye umwana muri ubwo buryo, kandi ko yamukunze kuko yari azi ko ari umwana we. Umugabo akabyumva, ndetse umwana nawe nubwo bamaze kumubwira yuko atari ababyeyi ba nyabo, ariko akomeza kubakunda nk'ababyeyi be, ndetse bakanamusezeranya yuko batazongera gutongana no gushwana. Nyuma famille ya Iremu iza guha ikaze famille ya Zerisi, bakaza kuba muri urwo rugo rwabo. Mama Zerisi bamuhamo akazi, ariko n'abana nabo bakaza kuba muri urwo rugo, bakajya bakina na Iremu bakishima, ukabona ko umuryango noneho ku mpande zombi bose basigaye bafite ibyishimo, basigaye bakina nta kibazo cy'irungu kikiri mu muryango. Ndabashimiye, ni uko filimi yacu irangiye. Wowe utarakora subscribe, kora subscribe tujye tubana ku nkuru nk'izi ngizi umunsi ku munsi. Ciao ciao.